Komeza kugira ibihe byiza cyane wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi, ni iby'agaciro. Komeza uzajya udukurikirana, natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza imari nziza cyane uzagenda ukunda ndetse ukanishimira. Inkunga tugusaba ni imwe gusa: kora subscribe kuri iyi channel ya Nzuri Market. Gusa ntibagirwe no gukanda kukazogera kugira ngo imari yose tuzajya dushyira kuri YouTube channel yacu uzajye uyibona mu ba mbere 5 kuri 5. Niyo nkunga yonyine tugusaba. Twitwa Nzuri Business Group Limited, tuba tugufitiye amazu meza cyane, ibibanza byiza cyane, yaba amazu akodeshwa, amazu agurishwa, ibibanza ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Uramutse ushaka kimwe muri ibyo ngibyo, wagana Nzuri Business Group Limited, tukwereka ibyiza tuba dufite ku mafaranga makeya ndetse biri n'ahantu heza cyane. Mu gihe nawe ufite umutungo utimukanwa, yaba inzu, ikibanza, amashyamba, ushaka kugurisha, nabwo watugana tukagufasha gushaka abakiriya mu gihe gito cyane, ahantu hawe haba hagurishijwe. Dufite n'indi serivisi ya property management, aho twamanagingira imitungo yawe. Nabyo turi professional muri byo, tubikora neza cyane. Izo serivisi zose uzishaka, wagana Nzuri Business Group Limited tukagufasha cyane. Kuri uyu munsi rero, nk'uko wabibonye, tugufitiye inzu nziza cyane igurishwa, iherereye Kicukiro mu Kagarama. Ni inzu nziza cyane, ifite ibyumba bine, ikagira toilette eshatu, ifite salon, salle à manger, ikagira na cuisine ndetse na stock nziza cyane. Iyi nzu kandi ifite na annexe nziza cyane. Iyi nzu ifite parking na jardin binini kandi byiza, yose yubakishije amatafari ahiye. Iyi nzu iri kuri kaburimbo neza neza neza. Igiciro cyayo ni miliyoni 80, ariko zishobora no kuganirwaho. Ni inzu nziza cyane nkurarikiye ko wagura. Mu by'ukuri nawe nk'uko uri kubireba, uri kubona ko ari inzu nziza cyane. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iyi nzu, wahamagara 0788486797, cyangwa uhamagara 0782301223. Ushobora kandi no kudusanga aho dukorera, ni ku Muhima, hafi y'inyubako yahoze ikoreramo Yamaha neza neza. Iyo ugeze muri feruje zo ku Muhima, ita ubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Aho ngaho niho dufite biro. Nugera hafi aho ngaho uzaduhamagare. Si ibyo gusa kandi, ushobora no gutangira kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, haba kuri Twitter, Instagram, Facebook ndetse na YouTube. Wandika Nzuri Market, ubundi ugahita utubona 5 kuri 5. Bityo indi mitungo yose dufite kuri platforms zacu zose, kuri social media zacu zose, ukagenda uyibona. Wagira uwushima nabwo ukaduhamagara tukakurangira, ndetse tukaba twawuguhereza ukawugura. Ikaze cyane muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ugeze iwacu aba ari umwami, ndetse serivisi zacu ni nziza cyane. Ikaze cyane muri Nzuri Business Group Limited.